Nongeye kugusuhuza kandi nkwakaza wamaze gukora subscribe hano kuri 7K TV ndetse no kuri udasiba gukurikirana ibiganiro n'amakuru tuba tugezaho bya buri munsi. Ibisanzwe rero tuba tubazaniye ubudino cyangwa se ibigezweho hano mu gihugu cy'u Rwanda cyane no hanze yacyo. Amakuru tubazaniye mushobora kuba mwaragiye muyumvaho ibice cyangwa se mukumva ibihuha byayo. Ariko inkuru tubazaniye uyu munsi ni inkuru ivuga ku musatsi The Ben yari yashyize ku mutwe we cyangwa se ushaka kubyite plante yari yambaye. Uyu musatsi ni abantu benshi mwagiye mwumva bivugisha ngo The Ben se ngo uriya musatsi ngo kuko ngo wari plante ngo ni ibintu ngo yari yashyizemo ngo biwumeza vuba. Ukumva ni ibintu bigiye bidasobanutse ariko nk'ibisanzwe hano tubakubita ubwino cyangwa se icyo bikuri funude uca ubyita uko ubishaka. Ni ukuvuga ngo uyu musatsi ni umusatsi idakunze kuboneka ahantu hose mu Rwanda kubera ko iyi misatsi ni imisatsi ihenze ku rwego utabasha kwiyumvisha. Hari imisatsi abantu benshi bakunda guteraho ibigura 50,000, ibigura 1,000 bungahe ariko mu by'ukuri ukabuyibona ko ari plant umuntu yashyizeho. Ariko ku bantu muza kwitegereza iyi foto ya Ben urabona ntiwamenya ko atari umusatsi we n'amafoto yagiye bagiye bamuturuka inyuma ubona ko wagira ni inyogosho y'umusatsi w'umuntu muri make ntiwabitandukanye. Ariko n'ibyamamare byinshi byo hanze byagiye bigaragara mu busanzwe bisanzwe bifite uruhara ariko ukajya kubibonana ukabibonana umusatsi kandi umusatsi ubona ari uwa nyawe ndetse wanacunga ku buryo uwo musatsi wawogosha muri make. Iyi misatsi ni iy'abantu badafite twa dufaranga ngo yakoze ngo utuntu ngo menya ngo tw'uduki. Uyu musatsi bisaba kuba ufite ikintu bita umufungo papa, bisaba kuba ufite ikintu bita ikofi. Nk'umukore wo mu bizi The Ben ari mu bantu bahagaze neza mu bukungu hano mu gihugu cy'u Rwanda. The Ben nawe akaba yari yavuze ati urumva The Ben ntago akunda ibintu by'imisatsi, nawe banza uwo hejuru waratangiye kugenda upfukamo gake. Aba rero yikubitiyeho akantu k'agaskini k'abakire akaba kagenderaho. Rero yaravuze ati reka ndebe ukuntu na ngira ngo yarebye bitajyanye n'ikote n'ikina na madamu n'abandi bantu wenda bari bamwambariye abona ntibiribe bijyanye yashyizeho skin ku mutwe. Navuga ati ndebe ukuntu nakoramo nshaka umusore hano urimo neza. Yaragiye kurebera uwo bita wa muniga ni umutipu umaze gufata izina hano mu gihugu cy'u Rwanda. Aragenda aramubwira ati wa munega numvishe ngo ukora ibitangaza ndangira ngo undebere ikintu kiri bujyane n'akantu k'agasuti ka menshi unterekere ku mutwe kandi urabona ko nyine mutwe nta musatsi ndashaka kunkubitira amakantu. Wa munega baramubwira ati hano jyewe ibyo ndabigukorera ariko nabyo birakosha. The Ben aramubwira ati shata tandukanya revo sindi bwa busurubuni bw'ubuhanzi wirirwa uhokoza hama mashini musore muto, wowe kora ibyo ukora ubundi ndebe nimbishima umbaze amafaranga. Wa muniga yaragiye gushakira umusatsi bumwe bwa busatsi bwa senkane ngo bw'100,000 ubwo arataruka aragenda kumanuriza umusatsi w'300,000. Umusatsi bawushyiraho umunsi umwe bagakuraho umwanda. Umusore yawukubise kuri The Ben. The Ben nawurebye bivugwa ko yahisemo kubita tipu y'100,000. Ubwo ni ubwino mutigeze mwumva. Ubita The Ben abantu bivugisha ngo The Ben ngakora amenya ngo ibiki ngo hanze ngo ngabakangakanga nawe ngo ni nka bwa bu diaspora. Reka da umuntu utanga tipu y'100,000 uramwita iki? Ku bantu mwumvisheho inkuru zo mu bukwe bwa Ben
hari ibintu buriya mutamenye. Hari ukuvuga ngo ubukwe bwa Ben nta nzoga zari zirimo. Ubukwe bwa Ben nta nzoga zari zirimo. Ibi ni ubwa mbere mu matwi yawe ndabizi neza. Mu bukwe bwa Ben nta nzoga zigeze zijyamo. Ukuvuga ngo abantu banywaga fanta gusa. Iyo washakaga inzoga warayiguriraga. Murabizi muri convention byibuze ikintu cyakikubye kabiri ku giciro gisanzwe cyacyo. Sasa rero kuvuga ngo ugiye ngo kuzugura byeri mu by'ukuri nawe iyo mibare urwo rugo wazarwitungira cyangwa ugashaka abaterankunga bagutunga. Witwa Ben rero yanze nawe kwimanika nka za nsoresore z'i Kigali zikabyakabya. Aravuga ati hano aho tabona kari VIP nako ni VIP. Aravuga ati ugushaka inzoga nawe araba yifite agenda yigutse. Ariko niho hantu hagaragariye ko ubusore buba bugenda mu bukote bwigize ubusonga rere nta mafaranga mu by'ukuri abufite. Umuntu waguze inzoga ni umuntu umwe bwa bundi bwabaga bufite ngo ubufaranga ngo bwatse ngo mo buragenda ngo bukandagira hejuru y'abantu. Nta muntu n'umwe wigeze ugura inzoga hariya bitewe n'amafaranga bigura. Ako kantu nta muntu wigeze ntabwo mwigeze mukamenya. None ikindi kintu ni abantu bari bakoze keke y'ubukwe bwa Ben icyo bita umugino. Aya makuru nta handi hantu wigeze uyumva ndabizi neza. Ben abantu bari bamukoreshereje keke ntago ari aba hano muri convention. Oya n'abandi bantu kwakunda ubukampani buba bwavuze ati nyamuneka gira tugukorere keke natwe turebe ko izina ryazamuka ni iki. Ariko buzanamo ubunyamwuga buke, buzanamo ubuswa ku buryo abantu bagiye gukata keke bayikikata kwa kundi bizamuye ubona keke rwose isa neza. Keke birakwanya kuyikunda hasi, induru ziravuga abantu nta n'urayikoza mu kanwa. None abantu aravuga ati ibi bintu bigenze bite. Iyo nkuru umukire Ben cyangwa se The Ben umuhanzi twemera mu Rwanda ntago wari kuyimutungutsa imbere uvuga ngo ngabantu ngo babuze icyo barya ngo keke ngiraguye. No, The Ben yahise avuga ati ibyo ni mwibimbwira hano turi mu bukwe ushaka uburyo ubigenza. Keke amafaranga ibikosha hariya mu by'ukuri ufite agakonte kariho 500,000 agakonte kariho 2,000,000 ntago hariya wahagura keke. Ibibaho ntibazababeshye. Ben baragiye bamukorera keke hariya yadanje biriya mwivugisha ngo abantu ngo The Ben ngo nawe ngo ni umuskama ngo yari yashyizeho ngo website ngo bwo guto ngo bwo kugira ngo bamutere inkunga ngarishyuza ngo ubukwe bwe rekada ntabwo yishyuye ajya ngo yirinde inzererezi imbobo ziba zibunga mu makwe y'abantu zitezamo akavuyo. Nibyo bintu yari yirinze ahubwo Ben impamvu yishyuje yagiraga ngo hazemo abantu b'aba VIP ku buryo umenye ikirahure bakakubwira ati iki kirahure urakishyura uva aho ngaho ukishyuye utazanyemo ibintu by'ubusurubuntu uvuga ngo ryewe ngo bantumiye ngo mugikwe ngo nago nabishakaga nekada ntabwo ibyo yarabikeneye. Icyo yarakeneye ni ukuvuga ngo nimba umenye ikirahure bakavuga ati iki kirahure rero urakishyura ukakishyura ushyizeho tipu. Nibyo bintu uwitwa Ben yishyurije amafaranga kugira ngo hazemo abantu batari bumuteze ibibazo. Kuko urumva umuntu nimba keke yaraguye agahita akoresha indi keke muri convention center. Ni inyubako yakira abadiplomate, abaperezida, nta nzererezi usangamo hari. Kuko byaragaragaye The Ben nawe hari umuntu umeze nk'umudiplomate. Nimba umuntu yarakoze
ubukwe akazamo witwa retire de general kabarebe umugabo twemera muri iki gihugu cyane uza agwa mu ntege perezida akaza mu bukwe bagawe mu byukuri uba werekanye ku rwego uriho atari urw'ubusurubuni bw'ubuhanzi buza bwivugishwa umuntu ngo bwarenge narenge wapi nibiva ku ubundi guveni yerekanye ko harimo itandukaniro hagati ye n'abandi bahanzi b'u Rwanda inda n'abandi barakora udutaramo akazamo abaminisitiri nabo basigaye bashyigikira urubyiruko pe abantu bari ariko itabi general kabarebe ugira inama perezida akaza akamubwira ati muhungu wanjye ibintu nyine ubundi buri munyarwanda yakagiye yumva The Ben akumva indirimbo ye yateye isari cyangwa se ashinze umutwe hasi yawubitse ibi bintu bindagarukubizamo muhubagura mupfa kuza mu bintu gutyo gusa Ben hano yerekanye itandukaniro rero ubwo ikintu twababwiraga n'utwo tuntu dukeya mutigeze mumenya ku bukwe bwa Ben ubwo dukuru twose tw'uko nta nzoga zari zirimo iyo wayishakaga wayiguriraga urumva byo kuvuga ngo keke yaraguye ibyo ntimwigeze mubimenya rwose ni utuntu nyine tuba tubacangamo two kubereka ko amakuru tuba dufite aba ari amakuru yizewe kandi ibi ngibi ushaka kuvuga ngo ndabihimbye ngo menya ngo sijuwe ngo na wate uragenda ushaka umuntu winjiye muri buri abukwe ubwo nawe uraba wiyizeye kuko hariya nta busurubuni bwigeze bujyamo ngo burabaha ngo bwino uragenda ushaka umuntu wagiye muri buri abukwe umubaze ndetse n'abagiyemo bavuga ngo b'abanyamakuru nta wigeze amenya izo nkuru bagize ngo wenda nuko The Ben ngayenga na wari umuntu nyine w'umunyemana cyane ngo niyo mpamvu nta nzoga zagiye mureka da ntagari ibyo nta n'uwamenye ko keke yaguye kuko byahise bikorwa vuba vuba iyo ari operasiyo yihuse urumva ibyo ngibyo rero nababwiraga n'umusatsi wa Ben ukuntu byagenze uburyo nyine uwo musatsi uhagaze ndetse nagiye nanawubereka rwose igiciro cyarwo ni amadorari 300 ahwanye n'ibihumbi 100 ni amadorari 250 gutyo ni hagati aho ubwo urumva ko bigenda bigafata mu bihumbi 300 by'amanyarwanda ubu rero ni umusatsi The Ben yari yateretseho ari nawo wagiye uteza impaka ku ruhande n'iki n'iki ku bantu rero mwibazaga ngo se ngo yahise wogosha ngo yahise abigenza ute hoya ura ni umusatsi bagura bakawuteraho hariya umutwe ndetse uko bawuteraho ni nako ubusodeka mutundi dufaranga kugira ngo uwo musatsi utaza hakagira uza kukuhobera kwa kundi abantu babifatisha ku mitwe ugasanga umuntu awukuranyeho n'intoki ze kuko hari abantu baba bameze nk'abahinzi muba mugendana ugasanga yagufata ku mutwe akabawurandujeho da ariko uko amafaranga nyine ni nako bagukorera ibintu byiza kuko ngo iyo ufite amafaranga make ubakira n'inzu ijegajega ubwo rero bivuze ngo ni uko ibintu byagenze kandi tunabashimira ku bantu muri kugenda murushaho kugenda mukurikirana ibiganiro byacu kabisa n'umwe muratwereka urukundo ruhambaye neza rero ukore subscribe ugahunga umunsi tujye tubana buri munsi ciao.